muhanda twayigarutse hari impamvu tutaherukagaho bitewe n'impamvu z'uburwayi ariko ibyayibereyeho n'udushya gusa niko karari wahindutse warahindutse umwe ati ngo wanze guheka mu mugongo ngo abazungu bataguseka undi ati nta bupfura cyangwa uburokore warushije abandi urangije urabasubiza ati ariko mujye musobanuka icyamukabona ko nahindutse ndeba ukuntu mbivuga byavuye ku kirero yageze gutya ashyiraho n'amafoto maze arandika ati nanze kwiyandarika ngo nkurikire ibishashagirana mu bukumi bwanjye nirinda umukiro ntavunikiye kuko narotaga igihe nk'iki bakobwa beza b'iwacu twiyubahe turebe kure kandi duhanga amaso ku byiza imana ntabwo izadukoza isoni ewe gawe bagiye bamusamira hejuru koko abo basubizanyije bamwe agahitamo kubaboroka nk'uko mubibona Wait. Uyu we bimurenza ati aramutuka uragatandukana n'umuntu ibitutsi nge ntashbasha ugusubiramo uyu we ngo urajye udusabira tw'abanyabyaha dore wahebuje abagore bose umugisha nyuma y'ibi hari uwitwa umutima ukunda we yanditse ati ese wamfasha ugasubira inyuma ukumva indirimbo wigize kuririmba ugira uti Nenusekerwa n'imbisi uzashima imana wibuke n'abarira wibuka kw'ibihe bihimbindi nagahoraga nze nabyo bizagufasha ntizagushuke maze bitwibutsa tweet yigize kwandika agira ati kimwe mu bizakwereka umuntu utiyizi ntabwo abasha kumenya agaciro k'abandi iyishyira hejuru agakandagira abarusha ubutunzi agashaka ko bamwiteho muri byose nyamara umunyabwenge abona abandi akibona akabona imana muri bo bityo agaharanira ko buri wese agira agaciro akwiye ese buriya Clarisse Karasira buri ibi bintu wakoze nibyo ihene y'inkunguzi irigata icyuma cya muco urumviye n'ukuntu ibari inkunguzi mbega ko ntakaga niko gucira ba bahungu cyangwa se iki n'iki abashaka gushoza intambara ku muntu subhana watara shitani se mu gihe ikiganiro cya Clarisse Karasira cyari gikomeje gufata indi ntera bamwe bamusabira imbabazi bati Clarisse utarasamanywe icyaha rwose mu mushyiremo imiyaga si by'abashu gahanga ku mutima hari uwanditse ati ese niba wakurikiranye ibya Clarisse yazize iki ubwishongozi cyangwa ibyo yavuze birasanzwe n'umutima mubi w'abanyarwanda twifitiye Anne Marie arandika ati igihe cyose uzitangaho urugero nk'umuntu w'icyitegererezo ntibizakugwa amahoro umunsi mwiza ubuse nibyo byaba byarabaye kuri Kirisi izira unameze nta ndirimbo nsohora atazi ko numva umwe kudasohoka urasohoka ok twagiye tangira nkukabye igitero nyiti bw'isapari ntama nkundira ingofero ndi umusitari mw'iyi njyana na confidence nyinshi nk'umutwa rushoje intambara ukeneye gutoza bakamuhika bakambara ninjye mu raperi ujya uririmba mu bukwe ntabyo bikoresho wapi genda cya refresh mu mutwe rap genda turika muhanzi bita Kirisizi ntabwo muzi ntabwo muzi rwose inzira gityo azi igihe no gahanga ku mutima ariko twabibutsa ko ibyo yavuze amashusho y'indirimbo inana yamaze kuzuza miliyoni ebyiri ku rubuga rwa YouTube urumva wowe ntabwo nyise indirimbo nibiri kuri iyi imihanda yacu mba nabakusanyirije ni na hari inkuru yagize gutya ijya hanze ni inkuru yabereye mu gihugu
cya Nigeria aho amashusho yasakaye ku rubuga rwa Instagram agaragaza uyu mugabo arimo arahimbaza Imana mu rusengero nyamara yari yaraye agaragaye mu kabari n'inkumi mu bikorwa biteye isoni biganisha mu busambanyi. A few moments later. Menya ari byo Kenis yabonye maze agira ati dufite abagabo bibirara tukagira abakobwa n'abagore bibihumura. Ibyo manzi ibihomora ndashaka kureba societe tugiye kurema wasanga ari yingi ndashaka kunshakira umwana byibuze ajya ntera gashinge ntahe numva umutima utuje njye guhura n'agatushi kanjye mu nzu ngiye ko nikundira umuhungu muremure w'inzobe ufite size ntoya we buriye wamuhiziye condition oh mon dieu undi muhungu wirabura muremure afite mu nda hato wa wundi nyine wankubita nkumva inkoni none se na madamu wawe kuki mudahuza ntabwo madamu ndabona mu myaka 10 iri imbere bizagora kubona umuntu avuga ngo uyu muntu ni umubyeyi kuko icyambere hari uburara hari ubutindi n'ubugegera noze mwijuru habi ndaya zasenyise ni kibazo biratwereka yuko ministeri y'umuryango tuju sinzi niba ari ministeri y'ibirori gusa iminsi yashyizweho mpuzamahanga cyangwa ari ministeri ifite politiki ishobora ko iyo ni iy'umuco sinzi ibyo barimo aha n'ibyari biri kuri iyi imihanda yacu twagarutse ni now amazina yanjye ni Hirwa Redemptus mukomeze mugire ibihe byiza mwibuka gukora subscribe uyu munsi like share na comments naho ku munsi uwejo